Imbo y'icyongereza ivuga ngo nta wundi mugisha mfite uretse wowe Mana yanje. Alarme yanjye iravuga ngo yafashe imigisha yose yishira muri Yesu ngirangiza iramuduha. Iyi ndirimbo iravuga ngo nta wundi mugisha mfite uretse wowe Yesu. Uri amahoro yanje, uri ibyishimo byanje, uri ubutunzi bwanje, uri imbaraga zanje ncitse intege, kubaho kwanje. Amen. No other blessing in my life but you, Jesus. You are my peace and joy, Father, friend, shed and sea, strong tower, my Savior and my salvation. You are my peace and joy, Father, friend, shed and sea, strong tower, my Savior and my salvation. I have no other blessing in my life but you, Jesus. I have no other blessing in my life but you, Jesus. You are my peace and joy, Father, friend, shed and sea, strong tower, my Savior and my salvation. You are my peace and joy, Father, friend, shed and sea, strong tower, my Savior and my salvation. I have another blessing. I have no other blessings in my life but you, Jesus. I have another blessing. I have no other blessings in my life but you, Jesus. One more second. I have another blessing. 1, 2. I have no other blessings in my life but you, Jesus. You are my peace and joy. 1, 2. Peace and joy, Father, friend, shed and shield, strong tower, my Savior and my salvation. You are peace and joy, Father, friend, shed and shield, strong tower, my Savior and my salvation. You have been my faith. You are peace and joy, Father, friend, shed and shield, strong tower. Hallelujah. My Savior and my salvation.
mwami. Hallelujah. Icyongereza se niyo muhamushaka. Ti muri hano ngo muzogume hano. Uko se mwumvishe ngo tundu. Arige ngo umuntu atazanezerwa ariko ukazamva ngo ubuyengera bene hangana. Baraza mugenza ngo sari ubuyengera mubize. Munezerero Imana ba. Bwana sifiwe. Amen. Reka nyuzemo agafraze gato evangelike papa. Hari message Imana yampaye navuganyeho na apostle tezijyagiye twatwimivuga butumwa. Urubyiruko rwacu turakwiye ko message je Imana yarambwiye ngo umwuka naguha Yesu wo muri bene wanyu gusa. Isi irakwiye kwifata umwuka wiwanyu unyuze muri wowe kugira ngo isi yongere imenye Imana yiwanyu. Kubera ko batumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda. Niyo mpamvu Imana yampaye ino message ngo nyinyuze muri ibi bintu. Bwana sifiwe. Izi kinyamurenge ndazifite agashenga kararunze bene hariya. Gusa ndashaka kugira ngo nkebure n'abasore babahimba indirimbo. Titukaza tubarimite kubera ko ikinyamurenge ni cacu kandi turakizi kandi tuzopfa tukizi. Ariko hariya twatuje abakeneye no kumva amavuta y'inganje. Mukayanyuza mu Cyongereza abantu bakumva amavuta yo mu mizinga. Abantu bo mizinga ni tuzamura amaboko. Yego birakwiye ko tuzoza turimo peace and joy, Father free, share and she strong tower. Abantu bakavuga ngo saba abantu bavuye he? Bwana sifiwe. Amen. Joshua amin ma asante. Tugiye kuri minimbo y'Igiswahili ivuga ngo fata yes ntushye malupe bose gushye malupe yes mukomera amashuno mucuranze mwamwe n'ibizuma yazanye uyu ngo wigawe aba muri Amerika ba hano yego tugiye kuri minimbo ivuga ngo ulisema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitapumzisha. Ulisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitapumzisha. Yesu mfalme wa amani, Yesu niwe upeaye amani, unatoa amani wakati ustahili kuipata. Yesu mfalme wa amani, Yesu mfalme wa amani, Yesu niwe upeaye amani, unatoa amani wakati ustahili kuipata. Yesu mfalme wa amani, Yesu mfalme wa amani, Yesu niwe upeaye amani, unatoa amani wakati ustahili kuipata. Yesu niwe upeaye amani.
Yesu we Yesu mfalme wa amani Yesu niwe upeaye amani Yesu we Yesu mfalme wa amani Baba wangu Yesu niwe upeaye amani Yesu we mfalme wa amani Yesu niwe upeaye amani unatoa amani wakati ustahili kuipata Yesu niwe upeaye amani Yesu niwe upeaye amani Yesu Yesu niwe upeaye amani Yesu Yesu niwe upeaye amani unatoa amani wakati ustahili kuipata Yesu niwe upeaye amani unatoa amani wakati ustahili kuipata Yesu niwe upeaye amani unatoa amani wakati ustahili kuipata Yesu niwe upeaye amani unatoa amani wakati ustahili kuipata Bwana sifiwe hashimwe Imana yacu izirema impamvu y'amahoro tudafite impamvu y'amahoro umuntu azaba ingumba yamara agasirimba umuntu yoba imfubyi adafite epfo na ruguru yamara akabona umwanya wo guhimbaza Imana hari ijambo pasiteri yambwiye ijambo ngo Pawulo na Sila bararimbye imyuru irafunguka twebwe tuzaduhekera gusa ariko muzi ko Pawulo yaririmbye azi ko ari shuwa yuko Yohana bamaze kumuca umutwe ariko ayigira impamvu aravuga ngo nta mpamvu yombuza guhimbaza Imana Yesu anatoa amani wakati atustahili kuipata umuntu adafite rezo nimwe ariko ukavuga ngo kubera kuri Imana reka nguhimbaze kubera naje ndi muwo yanyuzeho babaye hangirira ibambe n'urukundo aranyimura araniza ishuye imyenda yanjye nanjye ndi muwo yanyuzeho babaye
utayigishiro shishi yapfutse inguma zose narifite yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose narifite naje inkubo yanyuzeho babaye akiririba haleluya haranyomora arangiza ishurira yanjye yose naje inkubo yanyuzeho babaye akiririba aranyomora arangiza Yesu yigenda yanjye yose amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse narifite yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose we naje inkubo yanyuzeho babaye akiririba aranyogora arangiza yishuye imyenda yanjye yose naje inkubo yanyuzeho babaye agirira ibambe n'urukundo aranyogora arangiza yishuye imyenda yanjye yose. tuzamure Imana amaboko abantu banezerewe Haleluya! Haleluya! nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ntanagira icyo mvuga ziramubera ziti ngwino usange mutima ndakubabariye ziti weyo ziti ngwino usange mutima nkunda cyane mbega ikomanga sanganirwa izo mbabazi ze ziramubera mbega ikomanga sanganirwa izo mbabazi ze ziramubera nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ayi ntaragira icyo mvuga zamura amaboko ziramubera ziti ziti ngwino usange
aranyitegereza urukundo ruramusaga ati enduwe aranyitegereza imbabazi ziramusaga ati wanasifiwe. Nibwo igitaramo kigitangira muza makuru, nibwo igitaramo kigitangira. Noneho Chichi ntumara amavuta yose data icara hariya, abantu ntibatahe batarakumva. Abantu mukunda gutaha kare